Yes, twongera kubaha ikaze mwe mudukurikira umunsi ku munsi, aho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibisobanuro by'izina rya Feza. Izina Feza rifite inkomoko mu rurimi rw'igiswahili. Ni izina ryiza kandi rifite ibisobanuro byimbitse nk'uko tugiye kubibona. Ibisobanuro wamenya by'ingenzi kuri izina rya Feza ni uko izina rya Feza bisobanura ifeza cyangwa se silver mu cyongereza, bivuga ubutunzi, agaciro, isuku n'ubwiza buhebuje. Ikindi wamenya mu bindi bisobanuro, umuntu witwa Feza, dore ikintu kizamugaragaza cyangwa se kiba kimuranga. Ni umuntu ufite agaciro gakomeye, ni umuntu usobanutse mu bitekerezo ndetse no mu mico. Ikindi ni umuntu ukundwa kandi uba wubashywe cyane. Ikindi kandi ni umuntu ufite umutima mwiza urangwa n'isuku ndetse n'ituze. Ikindi wamenya kuri iri zina ni uko risobanura umuntu uhorana umucyo n'amahoro nk'uko ifeza yaka mu rumuri. Ni izina rifatwa nk'iry'abantu bafite umutima woroshye, bakunda amahoro n'ubwiyunge, kandi bakarangwa n'ubupfura n'ubusabane bwiza mu bandi. Yes, ikindi wamenya kuri iri zina ni uko Feza yafatwa nk'umukobwa w'agaciro cyangwa se umuntu ufite ishusho y'icyubahiro. Ni izina rihesha ishema kandi rikunze guhabwa abakobwa kugira ngo babibutse ko bafite agaciro nk'ifeza cyangwa se zahabu. Akaba ari uku rero bimeze ku izina rya Feza. Wowe turakanda subscribe, uyikande, utubwire aho hasi muri comment izina twazagarukaho ubutaha. Mukomeze mubane natwe, turabakunda neza cyane.